Kiniko Muhandi yamaze kuzamuka. Abanyeritrea bari he? Yanyuzeho Siba NSN, bafashe uruhande rw'ibumoso. Etibareno nari he? Ndabona Picnic yazamutse, Bayikedo baravangavanze. Kugeza ubu umuntu ufite position nziza ni ese iyo peloton yaje rero. Ngabo rero ikirometero cya nyuma cya Tour du Rwanda 2026, Rukomo Rwamagana ninde ugiye kuyegukana? Kuko turabareba, barareba umurongo bose, bose bicaye. Tugiye kureba umusprinter uhiga abandi uyu munsi. NSN yafashe uruhande rw'ibumoso kujya ku rw'iburyo kugira ngo barebe contre. Bamaze kurenga mu muhanda uva kuri poids, twageze muri metero za nyuma z'isiganwa. Arazamuka hariya n'ubundi adasiva, urugendo rwe rurangira. Ndabona Enoke Mulubrhan hariya ku ruhande rw'ibumoso. Enoke Mulubrhan azamuka, abakinnyi bamaze gutambuka. Reba Picnic, bamaze gutandukana. Movistar arazamuka, arakiserera. Picnic ku ruhande rw'ibumoso arakiserera Movistar. Abakinnyi b'ikipe ya Movistar hariya rota, ariko biranga, arataka hariya. Reka turebe ninde sprint hano ya mbere. Reka turebe ninde gutwara étape ya mbere. Akora sprint hariya, Edesen Etiba Eno. Etibar Enon. Reba rero Etiba Enon. Mu by'ukuri ubundi hano avuga ngo no photo. Nta kuntu Henoka atagize. Enoke ntabwo atagize. Ntabwo Enoke atagize. yashobora kuba yaba mwiza muri no ntambara, ariko Enoke hari ahantu yagize déséquilibre bajya ku muhanda, ku buryo yabaye nk'uva gato mu muhanda. Hari déséquilibre, nanone atinye kujya mu byapa, kuko urebye ahantu we yatakiye, Kuko Itmar yari ari hagati, undi ari mu cyapa. NSN yatakiye mu mpande. Impamvu ikiza cyo kwatakira mu mpande, wowe ujera ibyapa n'abantu baranga, mu gihe cyo umukinnyi wundi aba ajera abantu.